wavuze mu rusengero urihagazeho? Ndakubwira iryo mpagaze. Tubanye kugeza gupfa, ubu ndapfuye. Ubu tubanye mu bibi no mu Bitandukaniye byiza. n'umuntu wapfuye. Okay, you're speaking to the devil. Niba uri umugore tubanye imyaka ingahe nta n'iyavuyemo, utandukaniye n'umuntu wapfuye. Njyewe ahubwo ngize Nabaho amahirwe. Nabona umugore w'injiji, nta soni. Mbabare ndagututse, ariko rwose ntabwo nkwanga, ntabwo nkwifuriza ikibi. Nese ubundi ko yamubyara sinanabire. Umugore injiji. Yeah. Gusa ubwo erega wowe okay, nubwo uri brother wanjye, ariko nanone ntabwo natuma akora mu mafuti nk'ayo ngayo. Kwishigisha ararusoma, ntuzaze umboroga ahubwo babaye cyakora. Reka nkubwize ukuri, nibihindura isura uko wari ubyiteze, si biba ariko bigenza. Umva, ntuzitege ko nzahagarara ngo ndakurwanirira, ntuzitege ngo hari ikintu nzavuga. Wowe ni wowe urwizaniye. Gute se? Erega nakubwiye ngo kwihangana ntabwo bikiri gukunda. Hari ibintu bidakinirwa, wa mugore we.